Muraho, twongeye kubifuriza umwaka mwiza, umwaka mushya 2025 twatangiye, muzawugiremo ubuzima bwiza. Umwaka ushize twahuye n'ibyorezo byinshi, indwara nyinshi, ariko dufatanyije twarabitsinze. Muri uyu mwaka rero indwara ntabwo zafashe ikiruhuko, zirahari nazo, twiteguye kuzirinda, guhangana nazo, ndetse n'izaza zikomeye tukaba twafatanya nazo tukazitsinda. Uyu munsi ndashaka ko tuganira ku ndwara ya malariya. Ni indwara tuzi imaze igihe kinini, ariko mu mezi ashize biragaragara ko hari uturere yagiye yiyongera, ndetse tugomba gufatirana kugira ngo itongere kugaruka nk'icyorezo gikomeye. Indwara ya malariya, ku batayizi cyangwa batarayimenye cyane, ni indwara irangwa n'ibimenyetso bikurikira: kugira umuriro mwinshi, kubabara umutwe, kubabara ingingo, ndetse rimwe na rimwe hakaziramo gucibwamo. Ni indwara bigaragara ko mu minsi 3 ugifatwa nayo, hatagize igikorwa ngo ipimwe ivurwe, ishobora ndetse no gutera uburwayi bukomeye, ikaba yahitana n'ubuzima bw'umuntu. Malariya rero hari uturere tumaze iminsi tubona ko yiyongereye. Hari akarere ka Gasabo, akarere ka Kicukiro, akarere ka Bugesera, akarere ka Gisagara, akarere ka Nyamagabe, usanga imibare mu mezi ashize yaragiye izamuka. Ni iki kibitera? Twasanze imibu ubwayo, kubera kwirukana mu mazu haterwamo imiti, ndetse n'abantu bagenda bamenya umuco wo kurara mu nzitiramibu, iyo bikozwe igihe kirekire imibu nayo ubwayo itangira guhindura imyitwarire. Twamaze kubona ko imibu isigaye iruma abantu hakiri kare mbere y'uko bajya no muri ayo mazu, bigatuma n'ubwo burwayi babugira kandi mu nzu yarahateye umuti cyangwa se mu nzu afitemo n'iyo nzitiramubu, nubwo atari benshi barara mu nzitiramubu. Ubwo turaboneraho nabo kubashishikaza kurara mu nzitiramibu, nubwo atari bwo buryo bwonyine bwo kwirinda malariya. Icya kabiri, ahantu hororokera imibu haragenda hiyongera. Aho ni hahandi hafi y'urugo, aho bubaka, aho baretse amazi, mu bimene by'amacupa, ibimene by'ibicuma, byose, ibintu byose bishobora kureka amazi, muri za rigore, ahantu hose amazi ashobora kumara akanya atagenda atuje, imibu irahatera amagi, noneho mu minsi mike hakavamo iyo mibu nyine iguruka ikadutera ubwo burwayi. Aho naho ibyo twagiye dukora mu gihe cyashize twongere tubisubiremo kandi cyane. Ntiwemere yuko hafi y'urugo rwawe hari ikintu cyitwa amazi kihareka, ndetse kabone n'iyo waba ari agafuniko k'icupa. Wari uzi ko muri kariya gafuniko k'icupa iri tunywesha ibinyobwa bitandukanye gashobora kujyamo imibu 2000 igihe karimo amazi, kararetse cyangwa karatakaye mu busitani bwawe, imvura ikagwamo? Ibaze noneho ahantu hari amazi menshi, ahahingwa mu buryo butandukanye. Uko iterambere riza niko imibu ibona ahantu henshi ishobora kororokera. Tugire icyo dukora rero dufatanije: gutunganya aho hose, gutema ibihuru, kwanga ko hari amazi arekamo imibu igateramo amagi, ni ikintu gikomeye cyane cyatuma turwanya iyi ndwara ya malariya. Icya gatatu, iyi ndwara ya malariya iravurwa igakira. Imiti twakoresheje tuyivura ndetse iranahari, ariko uko ugenda uyivura igihe kirekire, ndetse bamwe bivura, hari igihe iyo mibu cyangwa se utwo dukoko imibu iduteramo natwo dushobora kuzagenda tumenyera imwe muri iyo miti. Dufite imiti mishya twazanye yo kunganira iyo ngiyo yari isanzwe, kugira ngo hataza kuba ubudahangarwa ku miti twavuzaga. Namwe turabasaba yuko mudakoresha cyangwa ngo mwivure malariya n'igihe itaba ari nayo. Abajyanama b'ubuzima turi kubongera ubushobozi n'ibikoresho kugira ngo bakomeze badupime, batuvure malariya hakiri kare nk'uko babikoze mu myaka yashize, kandi turabashimira cyane. Izindi ngamba zizakomeza ni ugusangira aya makuru. Niba urwaye ufite bya bimenyetso navuze, witekereze ikindi, kuko na malariya ishobora kuba ihari, kabone n'iyo bwaba ari ubwa mbere ugiye kuyirwara. Turashishikariza inzego zose dusanzwe dukorana neza mu bindi, dukomeze dukorane kugira ngo dutsinde malariya. Murakoze cyane, tuyifurije umwaka mwiza uzira malariya, uzira n'izindi ndwara, muzawugiremo ibyiza gusa, ubuzima bwiza.